kugira ngo umuntu yumve mesaje ntimuzamubona ko umuntu azabura umuntu tituze ngo tumubwire ngo sinotungaga ku bantu nta muntu turabwira ngo umuntu wawe yapfuye bazamubwira ngo urabona mwene data ngo yitabye imana kandi ababizi ko yapfuye ngo ariko ugashaka inyorosho umuha kugira ngo yakire icyo kintu ngo urabona ngo imana yamuhamagaye ego umuntu akumva natani ngo ashike ngo atanga mesaje nziza yoroshe aravuga ngo mwami we hari umuntu umwe ngo mu gihugu kimwe habaye ikintu Dawidi ataho ngo hari umuntu wari utunze intama igihumbi ngo undagata agatunga ngo agatama kamwe ngo bukeye ngo urya w'igihumbi ngo ararigwa n'abashitsi abona tobaga muri ka gatamake za ntama z'igihumbi ngo afata gatama reka nanone turakomeza dutanga ingero kuri Dawidi Dawidi uko yagiraga umutima usaba imbabazi niko yagiraga n'umutima utanga imbabazi dufite abantu batakibabarira ha ugize iminsi waratandukanye n'uwo mwakundanaga ntimukivugana ntimukigendererana icyo yagukoreye wanditse muri karine kugira ngo utazibagirwa haleluya mwumve Dawidi uko yababarira mu mutima w'umuntu ngo buzabe umutera iki ngo aramaze atesemaga aho ubuntu ngo mwubahe imana giheke yamavuga ngo twubahe imana twebwe ngo igihe gufite umwenda udaraje igihe minerevare z'abana zabonetse igihe kuri konti yameze neza igihe hari akazuba nicyo gihe tuba dusenga igihe mwebwe ni uko yawe igihe ngo kubaha imana gufite umwenda udaraje arahindukira ngo abwira umukristo aramubwira ati namumenye yitwa Magambo ngo atuye mu mudugudu witwa Vuga Neza iyo ahaye avuga ngo aza avuga neza ariko namumenyemenya na sekuru arakomoka kuri Gehazi bakagenda igisekuruza kikagera neza kuri Yuda Isikariyota iyo yavuze ngo uhare uwo munsi ngo umwuka w'Imana muzaho araza mubaho ndababwira ibintu bibiri umwuka yamukoresheje kandi ngo amara kwimikwa ntiyavuga tiyabwira abakuru be ngo désormais uhereye none mubonye igikorwa banimikiye cy'abagabo mu ntinyi ngo arongera asubira mu ntama niko bibiliya zivuga arongera asubira mu ntama haba ikindi atukuzwe amen showa ni hanki nawe na hidaye zakozwe n'intumwa zakozwe n'intumwa bice 13 murongo wa 22 zakozwe n'intumwa bice 13 murongo wa 22 haravuga ngo imukuyeho ibahagurukiriza Dawidi iramwimika iramuhamya iti mbonye Dawidi mwene sa muntu umeze nk'uko umutima wanje ushaka azakora ibyo nshaka byose atukuze mu ruzaro rw'uwo n'Imana yakomoreye Abisiraheli umukiza Yesu nk'uko yabivuze amen turangirize mu rwandiko rwa Yakobo cyangwa se urwandiko rwanditswe na Yakobo bice 5 murongo wa 16 turasoma A gusa ntabwo dusoma B turasoma A kuko B n'indi teme turavuga akagusa ka A haravuga ngo mwaturira n'ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe amen turashimira Imana ituboneye umwanya wo guterana kuko yabivuze muyobozi
nibwo bwa mbere ariko sibwo bwa mbere duterana n'abakaruvari nibwo bwa mbere nge gutarama mu gatatu turashima ima data yabonye ko uyu munsi tuzabana ima ihabwe icubahiro amen namusamuje ibihe byo kwikiriza tuze tumenya ngo ni igihe cyaba amen hallelujah yego Icya kabiri turashimira abakristo b'itorero rya Betami Imana yaboneye umwanya bakaza gutarama sugwerekeza baje gutaramira Imana hano se bazabaherekeza mu modoka ntawuzwerekeza twari kwinjira tugahuruka baje gutaramira Imana bagize inyota turashimira Imana yababoneye umwanya harimo abashumba bacu bakuru duciye bugufi bashumba Imana yababoneye umwanya Imana ihabwe icubahiro Amen. Hallelujah. Turashimira itorero rya Karuvari. Karuvari na Betami noko. Harukunti Imana yaduhujije turahura. Turabashimira kudutekereza no kudutumira. Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Amen. Turashimira ku nshuti bantu benshi tuzi bishuti zacu nabandi tutazi. Imana yabonye ko dutaramana namwe. Turabishimiye mana ndabona pastor kuva muri Kenya turashima Imana pastor kuva Bukavu ni shuti cyane twabanye mu bihe byiza Bukavu turashima Imana ko twongeye gutaramana Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro amen hallelujah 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 hey! Yeah! Hey! Yeah! Tubatangariza iki kintu ndimwe kwikiriza hallelujah ngo twogira vuba ahubwo mwikirize kugira udukora igikorwa vuba mutikirije nti twogira vuba ngo niyo turangize keretse ico data yashize ku mutima tukivuze ico ndakirateguje ni muceceka kandi haleluya abantu babaririmbye muze mwicarana nka ma microphone hafi baza bazibekinga hari nige hazazana karirimbo muntu umuririmbye ntakaza aja kure ni ndangurura amajwi rara tugiye kuganira ijambo ry'ima Muvuga butumwa wa mbere yatuganiririye Hallelujah avuga uko Kristo ari muri twe natwe tukaba muri we Ariko uyu mugoro Hallelujah atukuzwe Nabwira guhamagarwa n'Imana waragize ukakora ubushake bwa Imana yakureye yareba mu mutima yareba mu mutima ikavuga ngo uyu ni umuntu waje uwo mutima Imana ikawushimye Mana yareba mu mutima ikavuga ngo uyu ni umuntu wanje kandi kakurata kandi sibwo bwa mbere Mana izabirasa umuntu birizi ivuga ngo umuntu umwe ngo ari magenda ngo ahura na Satani ngo aramubwira ngo Satani we uvuye he ngo aramubwira ngo uzimisiyo njyewe nzangenda ntambagira Imana iramubwira ngo Yesu ngo aramubwira ngo wabonye umugara umukiranutsi wanje yo ngo ko ari ntawuhwanye nawe Amen Amen aravuga ati namubonye ariko ni ibintu yaratunze yagiriwe neza ntawutogukirana uwogira abantu 10 ningamia n'indogobe niki Imana iravuga ngo ya ivyo sivyo bituma kugira ngo nkwereke ko atari ibintu bitumya kiranuka ndabiguhaye ariko ico nkwimi ni umutima uwo mutima rero haleluya atukuse ni watugani aya magambo dusomye na ya Dawidi bibiri zivuga ngo Dawidi Imana ngo ihagurutse umuhanuzi Samuel iramubwira ngo ugende mu rugo rwa Yesayi ngo ndi bukwereke umuntu uri bwimikisha amavuta ngo ni uzaba umwami wa Israheli uramwimikisha amavuta Samuel ngo abaze Uwiteka arabaza ngo Uwiteka we ndashaka kwimika umwami kandi hakirundi mwami iravuga ngo ya tuvuge uravuga ko ugiye kwimika oya uvuge gusa ngo ngiye gutamba igitambo nushika ndakwereka uri bwimikisha amavuta bibiri zivuga ngo aragenda ngo ahageze ngo ahamagara Yesayi ngo aramubwira ngo abana bawe bari hehe hari uwo Imana yambwi ngomba kwimikisha amavuta
bibiri zivuga ngo yasaye ngo aravuga ngo abana abana ndabafite ngo hamagara Eliyabu Eliyabu bibiriya izivuga ngo yari mwiza kuburanga yari mwiza yari afite igihagararo cyiza niko bibiri zivuga utekereze mu buryo Samuel ngo yamubonye ngo yamavuga ngo uwiteka yimikisha amavuta ngo nguyu turamubonye tutarushe uwiteka yimikisha amavuta ariko bibiri zivuga murabizi ko Samuel mwese yaganiraga n'Imana ayo nayo tuyababwire Samuel ngo kuva Berisheba kagezira ngo bari baramenye ko yahindu yagiraga Timas yagiraga iyerekwa Imana ya abantu bose quartier zose ngo zari zaramenye ko yagiye mu buhanuzi ari umuhanuzi rero umuhanuzi zasabaga kubanza kubazima muzamuri biganza tw'Imana cyo atukuse mirele ayimitiwe haleluya bibiri yizivuga ngo amubonye ngo abazimana aravuga ngo nuyu Mana iramubwira ngo ntabwo ari uwo Mana ntirebe igihagararo ntirebe ari sanse na dogitora niyo wabuvuka mu giturage nzakwigisha uhitubimenya maze kuza muri kwicaze mu bikomangoma Dori zafata mpiri byishira hejuru mivumo y'abatwanga tizadufata ko bavuma rimwe igakuba kabiri Niri chubairo ni mumwongeri kinde. Hallelujah! Iramubwira ngo sinza ndeba nk'abantu yewe ndeba mu mutima sinza n'uwo ndamugaye. Bibiri zivuga ngo hamagara uwa kabiri n'uwa gatatu ngo iramugaya. N'uwa gatanu ngo araruha umuhanuzi aravuga ngo sai yewe tawundi takandikana pi. Mana ni gutoranya ntawuza gutunga intoke bareba igihagararo bazatangara bumirwe bati Dawidi wari umushumbu ni ufite ijambo ako kanya bakubahe kuko Imana yakwemeye haleluya ngo araravuga ngo ntakandi yawe aravuga ngo ntako ngo ari we ndibutse ngo karahari gato kagahererezi ariko igikorwa uhaye uvu ni gikorwa cy'abagabo kuko wa umwami se ha mana ela sofari kairo sofe kini wani hangila waizam takaroga ngwaras barakazana aravuga ati mugende mukazane nako dukubite muri timasi ya Yesu turebe niba gakwiriye mukazane tugacekinge ha bibiliya izivuga ngo baramuhamagara ngwashi Samweli ngo arongera arabaza ngo Samwami we nuyu ngo Imana iramubwira ngo nuwo hagurukana amavuta mu ihembe umwimike birizivuga ngo hagurukana amavuta araza ngo yamusuka ngo ari kuko haya musuka ngo akazamwatura hamagambo ngo akavuga ngo ni wowe Imana ibonye ni wowe Imana ishimye amavuta ya data akubeho mwana uzogira imbaraga muzaho araza mubaho ndababwira ibintu bibiri umwuka yamukoresheje kandi ngo amara kwimikwa tiyavuga tiyabwira bakuru be ngo désormais uhereye none mubonye igikorwa banimikiye cabagabo muntinyi ngo arongera subira mu ntama niko ibiri zivuga arongera subira mu ntama habikindi habigitangaza mu ntama ngo umunsi umwe ni kwaza ngo yicaye ngo ndagiye umukumbi wa data ngo ituburiraza nivyo ariko amafuta y'Imana yari amuri ngo ituburiraza ngo rifata umwana w'intama bibiri zivuga ngo ndahubuka toaza fe ngo ndawufata ngo ndayishwanya gusa ngo nyaka umwana w'intama ngo musubiza mu ntama cyakabiri ngo intare nayiraza ngo mbigenza gutyo nayo ngo nkora nkuko ngo ndahubuka ndayifata ngo nakumwana w'intama ngo musubiza mu ntama cyo ni kimwe amafuta yamukoresheje ndababwira icyakabiri amafuta yamukoresheje bibiliya yavuze ngo timwumvise ko bibiliya yavuze ngo imukuyeho imaze gukuraho Saulo amavuta ngo umwuka mubi ngo amuhangaho
Hallelujah! Amen. Ariko nishi n'izibitaro. Ntaje kuvuga ngo baravuze nti bakaza bavuze. Nishi n'izibitaro ariko aba n'izindi. Ngo baravuga bati atukuzwe. Atukuzwe milele. Hey! Ngo baravuga bati ta muntu uwo mukiza pi. Ta batari ko twibutse ko hari Kenesai. Kenesai. Ati kahuye n'amavuta yo mwihembe kagira network. Mukazan. Birizivuga ngo barakazana. Karavuga toya, Dawid aravuga toya. Uyu ntasaba ikindi. Arasaba gucuranga, curanga. Yasaba gucuranga ugacuranga. Niko bizabimera. Baze yo surayizi. Sauri ngo akavuga ngo shh ndorohewe nindukoze ndorohewe kabisa bakambwira bate hari uwundi se ni mwene Yesayi haleluya atukuze ndorohewe nyuka mibi agacuranga Dawidi curango za Dawidi murazizi muzosomeza buri muzosumva Zamitira beni, igititi, inumi chechetse, ijwi ryo mu gituza, amarebe, witsemba, shigehino, ngo ariyo zimwe bacurangaga, bageze babinginga ngo nimuducurangire, nimube nk'abagira gutya, ngo bakavuga ngo titworirimbira Imana, indirimbo, ngo turiyo, ngo zisiyone, ngo ahubwo bagakoresha ijwi ryo mu gatuza, ngo bakavuga ngo Yerusalemu we, nubona turakwibagiwe. Hallelujah! Atukuse. Atamugango! Yerusalemu! Ngo nubona turakwibagiwe. Ngo kuboko kwacu kwiburyo. Ngo kuzibagirwe gukora. Yaja siku ambayo wateule watafurahi. Hallelujah! Siku hiyo matatizo nazo shida zitakoma. Hallelujah. Siku hiyo matatizo nazo shida zitakoma. Hallelujah. This is my choice. Atukuse. Hallelujah! Pailo gelo saofa. Arkwa gatatu. Hey. Mugambwara byontaza yuvuga ifaransa ngo ariko ikimwerekeye ho azacumva natwe twatumenye ahantu hari network sazo kubita tukuriti mas tukamenye ahantu hari network ahantu hari network nakavuga ibintu bitatu gusa uwo mutsimu uzugira haleluya imana ikawishimira icambere birizivuga ngo ni umutima usaba imbabazi Ha! Gishi kintu kigoye. Numutima usaba imbabazi. Tugira abantu batazasaba imbabazi. Amen. Dawid nutwa dutatu gusansobanura nkaba ndekeyaho. No kundi munsi nzo basobanura utundi tubiri. Tube dutanu. Umunsi ndavuga dutatu. Nuko ngo Dawid umunsi umwe nubwo Imana yavuze gutyo Dawid ngo yigeze kugira ibihe by'intege nke agira intege nkeya araruha tekereza intege nke ziruha zikaza zimutuma kuja kurunguruka badamu
Emi yari yasigize kabisa. Yari yagize intege nke kabisa. Bibiliya izivuga ngo araruha ngo agere igihe yifuza mukawuriyo ngo aramusambanye ngo arangize kumusambanya abura ukuntu abitekereza abura ukuntu akora ngo yamatumiza ngo babwire uriyo ngo azave ku rugamba ngo aje kurara mu rugo ngo kugira ngo ayo makuru ntakamenyekane ko ari we wateye mukawurinda biri izivuga ngo aragenda baramutumiza ava ku rugamba ha haleluya muziki tuwamwikirije bukeya nuko mwamenyereka haleluya kamwe gato n'iyindi nini ngo haleluya ngo iyo ntirimo ngo haleluya ngo haleluya abantu basigaye bategereza iyi nini yego kubera kutunguye abantu twabwira ngo haleluya baza batekereza kuwongera gutera iyindi ariko umuntu uraza ngo haleluya aho muze mwikiriza cyane amena niyo yose amen atukuze haleluya Bibiliya yavuze ngo Imana ngo irareba ngo babwire uriya uriya aravuga ngo ntibishoboka ntitwa turara mu rugo turi ku rugamba ibyo nsiga abandi ku rugamba nje mu rugo ntibishoboka ngo abonye ko yanze ngo amuhe urwandiko ararwandika aravuga ngo urujane ku rugamba ushire Yowabu narubona yama gushira imbere upfe kugira ngo amakuru neza ikirari nzoba nkizimije ntibazomenya ko ari nje watewe mudamu w'iwe muri make azoba yishuma uburanye ariko biriya yavuze ngo abikora gutyo uri yarapfa ngo arangize gupfa tuvuge ngo amen turi kumwe ba nimuvuge ngo amen cyane wirangije imana se imana ngo imutumaho umuhanuzi imutumaho umuhanuzi Natan iramubwira ngo Natan ni wowe shira Dawid message genda ari kuyivuge ne harabantu batazi gutanga message habe ni yatanzi yariyo abantu bayumva mureke mbabwire hari bya France bazabita ngo na mafigire destin ni uburyo uha umuntu message akayu method ukoresha kugira ngo umuntu yumve message timuzamubona ko umuntu azabura umuntu tituze ngo tumubwire ngo sinotungaga kubantu nta muntu turabwira ngo umuntu wawe yapfuye bazamubwira ngo urabona mwene data ngo yitabye imana kandi ababisiko yapfuye ngo ari ugashaka inyorosho umuha kugira ngo yakire ico kintu ngo urabona ngo Imana yamuhamagaye ego umuntu akumva Natani ngo ashike ngo atanga message nziza yoroshe aravuga ngo mwami we hari umuntu umwe ngo mu gihugu kimwe habaye ikintu Dawid ataho ngo hari umuntu wari utunze intama igihumbi ngo ndagata agatunga ngo agatama kamwe ngo bukeye ngo urya w'igihumbi ngo ararigwa n'abashitsi abona tobaga muri kagatamake zantama zigihumbi ngo afata gatama kumukene yavuga utyo Dawid akagwita bibiri yizivuga ngo agatama kumukene ngo kabaga mu gituza naha ha ngo none uwo muntu ari nko mu gihugu bereye umwana ngo umugira gute Dawid aravuga ngo ibyo ntibisaba mu yandi magambo ntibisaba umuavoka uwo muntu agomba gupfa nico kandi bagashaka uko yishura agomba gupfa ariko agapfa yishuye muvuge ngo amen ha yama musubiza aramubwira ngo ariko mwami ngo ni wewe tugira batamu ki wari wemerewe uwo woshaka wese ntumwemerewe kubera iki wishe uriya hejuru ya madame mwumve mbabwira umutima imana ishaka uwa mbere nusaba imbabazi Dawid aravuga ngo amakuru ndayumvise igendere gira nje imbere y'imana nje gusaba imbabazi atukuse Bibiliya izivuga ngo ni wa wihanye araruha ngo akazayihana inyama y'umuntu akavuga ngo wamana we umbabari ndi uyu ni umutima se uyu takibona abadamu ata uyu takibona amafaranga uyu takibona uyu ni umutima ako Dawid yarazi gusenga yageze ari akabwira ngo wa mutima we wimpagararamo wa mutima ha mitima igira impagarara atukuze milele ngo asaba imbabazi mutima wa mbere imana ishaka ni umutima usaba imbabazi hari abantu batagisaba imbabazi kandi niyaja kuzisaba abantu baraburotse bagize karakteri ngo mumbabariye nyine ngo zantukana nkagambana ngo nibindi umwa satani yanibagishe amen ariko abantu
ariko abantu yeme abantu bubu ariko abantu bubu tibatinya ariko mana yanje mana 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 ariko mana yanje urumunyembaraga ariko mana yanje mana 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 ariko mana lemela gorde vozankri urumunyembabaze haleluya haleluya iyo bihana bihana utuntu bantu tutugaga ngo ngumungu akantuma ngo singende nico nico gusa ngo ngo kandi nyiri ngo yantuma ku isoko ngo ngo kuri hana sengsa ngo wagavuye nayo gusa nico nico kigu kibazo ufite mu mutima abantu tibakicihana niyo bihana mugambwe yagiye kwihana inzoga aburuko azihana ngo akavuga ngo ribamubabarire ati se wagize gute ngo mwese muzi kwibuvira hashushe abanda ati yego uvira bushushe none se wamanutse uvira bushushe kugeza n'ubutwaye tuvugana burashushe natwe dutuye yo ngo yaye bataho urihana se ko ngo ya ngo yarahageze ngo yicarana n'abagabo abanda ataba bagabo nturi umugabo kwicarana n'abagabo ni ikibazo uko gusa karacisha hijya karatinya kuvuga ngo nanwoye inzoga araruha ngo ngo bahaye banywa nyine ngo nanje ndanywa kareko si uvuga ngo mumbabarire nanwoye inzoga kuvuga ngo yaye ngo barabizi baziki umutima imana ishaka ni umutima usaba imbabazi abantu tubagisaba imbabazi haleluya atukuse Aula imahila gloy. Wahi, Jose Jambu wangi na sivwana hamlash. Komera ange na ngambo. Tangu, tangu da. Towe mari graveria. Sabi mbabasi. Abadamu wasawa waga mbabasi. Abagawa wasawa wago mbabasi. Abana wasawa wabse mbabasi. Niba harisho. Banzu sabi mbabasi. Chaha, chaha. Zambi zako za kisiri siri ni sumu sana kuliko ukimwi usipotubu wache haraka pole pole zitakumaliza sabuni ni nyingi kule madukani kuna za unga na za vipande moja marufu nasikia omo sani laiti kona regi sona hizo sabuni hufua nguo pia hutumika kuoga mwili hakuna moja niliyoiona iliona nguvu ya kuosha dhambi damu ya Yesu iliyo ya samani ndio pekee haleluya inaosha dhambi haleluya bagwe mikrofoni basteri haleluya mzee mumwe mikrofoni ndamubonye afite haleluya mumwe muhatere haleluya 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 ye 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 alalale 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 uyu mwana parabona parabona amen amen Ame, atukuse. Ame. Aimidiwe. Tumegundua. Ila na njama. Ila na njama. Tumekama kina kwiki. Iye, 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 iye. Aaaaah! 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 Iye, iye, iye. Aaaaah! Iye! Ha! Bombardema. Shola sivari. Sola mando. Ha! Kawi keso wa. Kiri yeto. Kiri wa hilai. Kiri wa. Adiato para Cairo sokita garfage Quero me diminuir a fome Marca só desse caída fo Tá cando a cota lá Vai lá ngambo ya songanda ka Ureka kuya gera da microfone está na bisso ariko tuvugane ariko haguruka tuvugane gatoya Tando ya cola bambingo Aqui só desse um fe Tando ya som Gloria só desse afa Aksemite de sofá Kaua ge Baba kutinda mkanda na yeye. Wange na ngambo ya sompa ina kaso. Wakizio. Mhm. Wa miragero za fo makizarage. Kaso kisio de sompa ida.
Reka twumve. Twumve ari bafite amakuru. Agarara gutyo Benjamin. Ijyo jwi rifite amakuru. Ariko ntituyavuze. Rifite amakuru. Yego. Bando ya solo prima. Angeba na igona. Wari nava fire lendri ya handiru roda. Mreka nuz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 u
akan ndemo kwini na bili sampan ndi kutalanga mbo na bili seboyo esti sawa twanze tulinde yigish yego ngiye gutera haleluya sibiri nindangiza mbabwira ka kabiri uko akambere turaba tukarekeye gutyo ne tubona umwana muzamure duze imana icyubahiro haleluya hey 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 akakabiri ni umutima utanga imbabazi usaba imbabazi ni umutima utanga imbabazi kandi ndakwemereye ubona iminota irageze umbwire kuko simpaye nde ntasaha umutima utanga imbabazi reka nanone turakomeza dutanga ingero kuri Dawidi Dawidi uko yagiraga umutima usaba imbabazi niko yagiraga n'umutima utanga imbabazi dufite abantu batakibabarira ha ugize iminsi waratandukanye n'uwo mwakundanaga Timukivugana timukigendererana icyaya gukore wanditse muri karine kugira nguta zibagirwa Haleluya Nguva Dawidi uko yababariraga umunsi umwe ngo yabwiye abagaragu ingabo ziwe bati muze tugende hariya turebe ko twobona abanzi bacu cyo ge Sauli yaramuhigaga ariko ngo ari mu ishamba ngo aravuga ngo nimuze muze turebe dukore patru turebe kuba abanzi bacu batoba bari hafi biri zivuga ngo bateye intambwe ngo bageze ngo basanga Sauli n'ingabo ziwe ngo barasinziriye Dawidi ntiyafata ijambo ijambo rifata Abishayi Abishayi aravuga ngo Dawidi mwami abanzi bacu turababonye amwibutse uzi ko yarushaka amwibutse ibyanditswe ngo aravuga ngo ntuzi ko bivugwa ngo azashira abanzi bawe ngo munsi y'ibirenge byawe uko saha bari iyo uretse tukara iyo mpanguye nje wewe ntuvisha amaraso ariko mpangure avuga ikintu cyantangaje ngo ndamutera icumu ngo niritamuruka ngo rifate ubutaka ngo wowe uri intere nje umpindukirane ariko yari yaminya ya Dawidi yagiraga ingabo ingabo za Dawidi ya umunsi umwe yigeze kuvuga ngo mfite inyota batatu bamaze barayazana bati ngaho wokumbura amazi duhari ngo nukubera abanzi ngo bacyo mubanzi baragenda barayazana bati ngaho ngo aravuga ngo sinoyanywa mba nkoya amaraso y'aba bana biri zivuga ngo ahubwo arayazarira aravuga ngo nimwake ariko nanone muri haleluya umunsi ngo asanga arasinziriye aravuga ngo nimureke mutere ndamutera rimwe gusa ngo Dawidi abwira Abishayi ngo Abishayi we uzo uwo n'umutima wo kwica iyo ni inyota yo kwica Abisha nubwo wicana ntuzamara baremwe uri cyo bakavuka n'umugambi w'Imana sigaho mukobwa we usambanyibwa we usenye ingo z'abandi azapfata rongowe kandi nubisimbuka Sida iza gufata nayo nuyisimbuka uzagwa mu muriro Siga hibiturire urarura tekera manira bibona bikanayibabaza uba yudahindutse gashoyira kuri nze tangira urarike bazokugemurire Desmarcho aí. Aleluia! Aramugira ngo tukongere. Tukongere gutekereza kwica yewe. Tukongere. Avuga ikintu gitangaje.
ngo noramburira gutamaboko ngo uwimana yasize amavuta uwimana yasize aramubwira ngo wabishayi we sinoramburira uwimana yasize amaboko yasize amavuta ngo ahubwo tuna mukangure vuga buke bibiri zivuga ngo asangwa kata ngo kumwitero wiwe akantu gatoya ngo afata ngo nagacuma kamase ngo aragenda ngo agere hakurya ngo arahamagara ariko Dawidi Trezoro we Dawidi ngo arahamagara ngo Lome la sovaride arahamagara ngo Abuneri Abuneri we ariko urumuzinzi nyabaki Abuneri we nje wageze kuri shobuja simwice naratangaye ngo ahamagare Abuneri Sawuli aba ari we wumva Sawuli ngo aravuga ngo yo ngo iryo nijwi ry'umwana wanje Dawidi Dawidi we wangezeho nti wanicasha ariko ndushije gukiranuka abaramuhanuriye aho yamahita muhifishe muzifishe oya yo ni terme mutomenya ahita imprima yamamubwira ngo ntuzobura kuba umwami wa Isiraheli kubera iki undushije gukiranuka iyo ubabarira iyo ugira umutima wo gutanga imbabazi haleluya atukuze imana izi kubona iyo ugira umutima wo gutanga imbabazi tugira abantu batazababarira ayi muzosome neza Stefano ngo barimo bamutera amabuye Stefano koluba jalu mwami mukayo tesarire mukudwa gali mali bumaki elalalalala batoro mayo akaba goluhu kuhisa ikanya cyo kufa tesarire mukudwa gali mali bumaki ukubagwa uluhu uwine amen hallelujah atukuse Stefano ngo mutari buye ngo avuka ijambo haragataba nasomye gasobanura karavuga ngo niwe muntu wavuze ijambo Yesu yavuze ngo Yesu nawe yaravuze bahe bamwica aravuga ngo data ubababarire ngo kuko batazi ico bakora undi muntu wavuze iryo jambo ni Stefano ngo aravuga ngo data naho nambi nguzi mefunguka na Yesu uyu mukono wakume akini karibisha kule karibu upumuzike zimari cyubahe muri ruratsi haleluya gutanga imbabazi umutima ubabarira kandi nawe ugatanga imbabazi tugira abantu bataza basaba imbabazi kandi bataza batanga imbabazi icaha bamukoreye yaranditse araruha ubu ngubu haje ni koranabuhanga ashira kuri email afite cede azaguma gusakibutsa abana ngo bigeze kutugirira nabi uri umukristo utababarira nimba utababarira na Yesu ntazakubabarira udatanga imbabazi kandi mbabwire iyo ubuntu bw'Imana reka nsoreze kuraka gatoya gusa tuvuge ngo amen atukuse bibiri zivuga igitabo cy'umugenzi kikavuga ngo umunsi umwe mu Kristo yaganiriye na mu Kristo nabyiringiro ngo baganiriye na magambo baraza bahura na magambo ariko abantu abantu bazi kuvuga abantu bazi umugenzi bazirike warene bazi igitabo cy'ubusobanuro bazi magambo yaraza magambo menshi ngo ahuye na mukristo na byiringiro ngo aramaze atse wa mugabo we uraja hehe ngo arabwira ngo ndimo ndasha mu rurembo Siyoni nanje mvuye mu mudugudu w'irimbukiro ngo mukristo ahindukira na byiringiro ngo aramubwira ngo tubonye umugenzi nubwo tutaramenye ikiganiro ariko ni umugenzi mwiza mureke tumubaze ngo none ngo kugira ngo tujane tuganire iki ngo arababwira ngo ico mwumva mukeneye ngo tuganire iby'ubuntu bw'Imana bukorera mu muntu ngo yamavuga ati nibyo nkunda tuganira iby'agakiza ati nibyo tuganira umuzuko ati nibyo mukristo ngwabwira abati uyu mugabo ateye ubwoba tumwe gundu wa ila nanja mazako kukuwa budu wewe ni kamanani tunaye Mungu baba yetu Yehova sifa utukufu ni wake milele haleluya haleluya mukristo ngo aramubwira ngo umva kantu kamwe gusumubwira umubaze udukesiyo tubiri utubazo tubiri gusa ngo umubaze ngo se bubaha imana giheke ico ni kimwe ngo icyakabiri ngo umubaze ngo si ubuntu bw'Imana buri mu mutima w'umuntu ngo buza bumutera iki ngo aramaze atesemaga aho ubuntu ngo mubaha imana giheke yamavuga ngo twubaha imana twebwe ngo igihe gufite umwenda udaraje igihe minerevare z'abana zabonetse igihe kuri konti yameze neza igihe hari akazuba nico getse hadusenga igihe ah mwebwe nuko yawe
igihe ngo kubaha imana gufite umwenda udaraje arahindukira ngo abwira mu Kristo aramubwira ati namumenye yitwa magambo ngo atuye mu mudugudu witwa vuga neza iya hayavuga ngo azavuga neza ariko namumenyemenya na sekuru arakomoka kuri Gehazi bakagenda igisekuru za kikagera neza kuri Yuda Iskariote nabakunze bifaranga bakunze bimpi ati cyakabiri niko nari nshaka kubaha imana ngo iyo kugeze mu mutima w'umuntu ngo kumutera iki magambo aravuga ati shonda kimenye ngo iyo kugeze mu mutima w'umuntu kubaha imana ngo kuza kumuvuga ngo azavuze induru yawe aramubwira ati azagira gute ngo azavuze induru we ngo ngushaka guhunga icyaha yamamubwira niwe muntu nicoge batangiye gutangaza proclamation yamubwira ngo uratsinze ndabigusobanurira ngo kubaha imana iyo kugeze mu mutima w'umuntu ngo ikintu cya mbere kuza kumutera ntabwo ari ukuvuza induru amuheza urugero rufatika aramubwira ngo none muka Potifari ngo ntiyavugije induru nkutinye icyaha none byavugaga ko yanduru ari ugutinya icyaha induru yose ni ugutinya icyaha kuriya benshi bazivuza kubera ko bababonye ngo bitagaragara gusa nanje nari reka mvuga uko yamubwiye gusa niko keza akaba Kristo aramubwira ngo umva ngo iyo ubuntu bw'Imana bugeze mu mutima w'umuntu ngo icyo buza bumutera ntabwo ari ukuvuza induru ngo ni ukwatura ni ukwihana haleluya atukuze kwihana byagiye uko neza kandi kigutangaza ko satani yabinyaze ubu twovuga ngo abantu bahaye bumva baragize intege nkeye nibatambuke bose bo kwicara uko muri mu buzutse mwese muri mu buzutse erego mwebwe so buzutse kabisa torero ryose riri mu buzutse ko nari mwese muravyutse muri mu buzutse kabisa ba checking on va vérifier ariko bavuga ngo umutima utanga imbabazi abantu ntibakicihana abantu ntibakibabarira ibyaha bagukoreye waranditse ariko uyu mugoro twaje kukubwira ngo utange imbabazi tanga imbabazi bibiliya yaravuze nasomye agatabo karavuga ngo iyo ubabariye umuntu wakugiriye neza ngo ubusa ngo nufashe amakara yaka umuriro ngo ukamurambika ku mutwe ngo wamara ukamubwira ngo ugire urugenzi rwiza ubumugire ukumugize gute iyo umubabariye ariko kwihana muri mukuvuga uje kwihana mugaciriye ngo n'ibindi umwa satani mureke mbabwire satani ntaza yibagize umuntu icyaha pe nako gusa ngiye gusoreza satani ntaza yibagize umuntu icyaha ndababwire umunsi umwe yahuye na mukristo aramubwira ngo asiri kuri ungu ajahe aramubwira ngo ndava mu mudugudu w'irimbukiro nkaja muri rembo siyoni apronatai mukristo we wa munyabyaha we amuharuriraho yagiye agira intege nke aramubwira ngo warasaye mu isaya agahinda gasazi waciye kwa mwikirisha amategeko uri mushaka inzira zarakurusi aho wageze mu gikombe cy'ishidikanya mana aramubwira ngo icyanyuma ngo ufite intege nke kandi nicyo kigoye ubu nyine umuntu kwemera ngo afite intege nke bari kubabwira abashumba ko mutaza mu materaniro ngo ye ni ukuri nyabuna mwagize intege ngo erega ni mu mutima yeme ese kubera ko iby'Imana ari byo muzamushyira mu mutima gusa ngaho none muze abako muze musora save the date mu mutima bakoshanye mu mutima mukore mariage mu mutima kubera ko iby'Imana ibyo ari byo ibintu byose mubishyire mu mutima mugraduating mu mutima ngaho muzobikore umuntu avuga ngo narize ariko nzandika igitabo mu mutima nzokidefanda mu mutima mu ntwerere mu mutima ikirori nzogikora mu mutima ariko iby'Imana bavuga yewe ko wagize intege nke ngo ni mu mutima umukristo ushaka gukira azabanza akemera intege nke yabwiye apuro narambwira ngo apuro ni we ibyo uvuze narabikoze ngo ariko Imana nkorera ngo yarambabariye ngo nsigaje kimwe gusa muri ibyo uvuze iwe aba ari cyo yemera kandi twe nicyo kiza kitugora kwemera aravuga ngo icyo nsigaje ni intege nkeya n'ubuziranishe kavuga ka gatatu ngasoje
Amen. Hallelujah. Umutima uca bugufi. Nubwo uca bugufi. Birizivuga ngo abigishwa ngo babonye Yesu. Yesu igihe kigeze ngo bamufate agambanirwe ngo batangira kuvuga ati iyi ministeri izokomera guteba. Uzi ukuntu twari tumaze gukomera hanaho duciye. None agiye ariko aratubwira ngo igihe cyo kugenda kirageze. Ngo batangira kwibaza mu mutima ngo ninde uzoba mukuru. Ninde ninde uzoba chef ninde uzoba mukuru biriya izivuga ngo ababonye ngo arababwira ngo murashaka umukuru ngo hamagara kana gatoya ngo inano yaya ngo karaza ngo aragafata ngo aravuga ngo ushaka kuba mukuru muri mwebwe ngo abanza amere kuri umwana muto icakabiri ngo abe umugaragu wabagenzi bi ari ku bungu cyo cyananira mutari mukuru arababonye aga promosi. Hey, namaterani. Hey. How many are you ashamed? How many are you? Zai Sharabusang. We was the Ayoran. Amen. I could wait. Where are the Kuchabukufi? Almost in Wissandu Karigimanaris. What have gone back in the Nokor? Trangasha to sauce. Aravuga ngo icyo nokora gusa ngo ngomba gutambira imana ya ataratamba tuvuge ngo amen. Haleluya! Tukuze. Waratambye ngo agira gutyo. Umugore ngo aramugaya aravuga ati mu yandi magambo ngo uko gushakwa nabi. Amen. Nageze imyubakire mibi kase. Kuratamba imbere y'abagaragu. Tuvuge ngo amen. Hari kandi kantu numvise ndatangara. Ngo ari umukobwa wavuze bakandiye kureba mu bantu ngo yaravuze ngo ntiyoshakwa n'umuhungu ngo ukunda seven ariko murayizi curanga seven barebe mwumve iyo banze curanga wumve iyo banze narengizo muraya uyanga tuzobwira imana kuko ntika muhezu ikunda. Amen. Amen. Bira yavuze ngo Dawidi yarazi guca bugufi Musa boni sanduka ry'Imana ngo yaratanze curanga nakonge gusoreza uko ndasoje nako gusa kabisa gatoya gaho curanga isirimu kirimo baze nishimwe mvuge ko Dawidi yatambiraga Imana.